muzehe tuvuga uyu mwanya abantu mwibaza ngo uyu musaza yagiye ese umuryango umva gute ndavuga ngo umuryango wacu uri gucelebra twebweho iwacu ni mu ijuru naba mwibuka neza niwe mupasiteri w'ino waje kuduheza pole kuri haba mu byago ndetse no mu makuba aturindisha imbabazi agira ni twebwe tugisigaye uduye kumwigiraho tubona kuja mu guterana inyuma niwe wambataje twasanze abantu bafite izamu yo kumurarira bamwe bakirirwa abandi bakarara kandi koko yaruhutse imiruho yo muri ino si. reka manze mbashimire agira ngo manze mbashimire mwese iyo mbimenya bihano batiye baba we iyo mbimenya bihano bamwe batirishe dushaka twisha aba bantu bose bari bariho kandi inzego zose hari inzego za leta hari amatorero atandukanye ibyo nibyo byasubiye kuba none kandi turabashimiye mwa bantu mwese mwe dushimiye leta n'inzego zayo uko ziri dushimiye amatorero yose tutavuze sepake gusa abo bose bari hano mwaje kubera ko mwakoranye n'umusaza wacu kandi mukunda iyo ari kurukiraho cyo kuba mwaje ariko mwaje gukora iki gikorwa no kudufata mu mugongo mwese muri rusange turabashimiye. Amagambo rero mvuga bagufi kuvuga ngo mbere ku itorero rya sepake turabashimiye nanjye biza bigora kuvuga ibintu abandi bavuze kuko mba numva nta kintu ugira uvuga gusubiramo gusukana itorero rya sepake mwakoze byinshi kandi muracafite n'ibindi byo gukora hari mugenzi wanjye bavuze ngo tubijeje ko turi abakristo ba hano tuzakomeza n'ibindi tuzakorana namwe ariko igihe twakumva umubyeyi wacu mwaramutaye mutakimufite nta gaciro ke bitewe n'uko uyu muzehe atakihari mwaba mushatse kutubwira ko tutakiri abana bahano ariko turabizi ko mutazabikora muzakomeze mubane n'uyu mubyeyi yari kumwe n'umugabo ntawe bakiri kumwe twebwe abana biwe ntituhari kumwe n'abarumuna bacu abana batoya turabasaba rwose muzamwegera cyane kurusha uko mwamwegeraga muzehe akihari. Abantu bakoze byinshi kandi nabyo byavuze kandi kuko umuvandimwe yagasa bivuga Adoni twabikurikiranaga umunsi ku munsi twamenye ko itorero umuhana umuryango n'abandi bavuye hirya no hino uhereye ubwo muzehe yarakiri hariya no kugeza ageze hano naje mpageze amanda uravugaga uri duhaza amaso bamwe batishe dushaka aho twisha uri amanda bavugaga bagenzi baza amaso neza amatwi niyo mpamvu rero umubyeyi wacu yavuye muri ino si aje iwacu aho dutegerezwa kuzoba iteka ryose. ntumenya umuntu wari we niba ari iki
rero ari abantu bake cyane bagiye bangiraho impact. Uyu musaza ari muri abo bantu bake cyane balivinga values z'ubukristo. Kurya bavuga ngo values are of a value if lived. Mbese indangagaciro sinzi ukuntu babivuga mu Rwanda ngo indangagaciro n'iz'agaciro niba zikoreshwa in action. Murambabarira ko ndashakisha amagambo akwiye. Rero consistency narebaga nkumva abantu bose bavuga, abantu bakuze bakavuga ati niwo wababatije kinini cyane. Nkavuga ati ni gute bishoboka ko umuntu yabaho adahinduka kuva igihe yakiriye ubutumwa kugeza uko tuba tumubona. He's consistent. Icyo kintu kikantangaza. Hari n'undi musaza wenda bakiriye agakiza igihe kimwe, data wacu, nawe namubonaga aririmba 5h du matin kuva nkabaza bakambwira ngo kuva kera yaririmbaga 5h du matin kugeza ubwo ngubwo namubonaga. Ni kimwe n'uyu musaza, nawe karakita yiwe no gukizwa kwiwe nta munsi n'umwe nabonye bihinduka, byari consistent. Ni kimwe na biriya Alex yaravuze, Pastor Alex nawe yaravuze. Hakabamo ikindi kintu cy'urukundo, urukundo runini rw'abantu bose. Nta munsi n'umwe twamwiyumvishe ko ari umuntu ibintu usanga ushobora kubona umuntu ukamwibonamo cyangwa se ukamubonamo undi muntu. Yari umusaza twese twibonamo. Icyo kintu nacyo kaba ari ikintu kidasanzwe nk'umwungeri w'itorero. Icya gatatu ni leadership. Pastor Alex yongeye kubikoraho kandi ikintu namubonyemo ni ikintu cya dignity. Ikintu dignity ye ni kuyiha abandi ushaho, ariko mu z'ukuri ni umuntu wubatse runundu, ayigira icyo none. Nayo mpamvu natangiriye mvuga kuri cya kintu cy'ubumuntu, icya kintu cyo kuvuga ngo turico kubera icyo yadukoze. Kaba mbasaba mwese kwihangana. Ejo bundi ndimo kubona bamushingura, nabonye abantu benshi bari aho ngaho bahari, numva agahinda. Mbaza madame ndabaza se kutugize iminsi twumva amakuru y'abantu sirutumure no bintu by'intambara, twumva amakuru y'abantu bapfuye benshi, niki gitumye mbabara cyane. Nza gusanga no kubera umusaza ari mwishi, no kubera yari symbole ya rununu. Bese uvuga ngo urataha, ikibazo bita uvuga ngo iwacu ntabwo ari itongo, ntabwo ari amazu, ni n'abantu. Noneho abo bantu rero bakaba barimo inzego zitandukanye. Uyu musaza rero akaba yari symbole y'umuhana, yari mwinshi, yari umuntu munini ufasha ku bantu bose, utari wa famiye ye biologique, wa famiye y'abanyarunundu bose uko bangana. Ngaho mukomere kandi mwihangane, Imana ibafashe. Amazina yose azibagirana we, keretse izina rya Yesu we rizahora rimurika mu ijuru. Yesu niwe zina ryiza, niryo rihoza umutima ubabaye we n'ukuri, rirawunezeza rwose mu mubabaro no mu byago byose, ribasha no kuturinda. Urakoze cyane kumpa uyu mwanya. Imana iguha umugisha. Joseph, urakoze ku isengesho, ubashe kutugezaho, kudusengera ndetse no gusengera gahunda. Amen. Mbere na mbere ndagira ngo twihanganishe umuryango wacu
ari wo muryango wa Muzehe Dawudi, kuko ni uwacu, ni umubyeyi wacu twese. Turabihanganisha cyane, ariko ku bw'umwihariko ndagira ngo mvuge ku bana be, duhereye kuri Jonathan Suzuguro, Uranga, Kagigi, Natanayeli, Hakimu, bashiki babo n'abandi bose, abana n'abuzukuru, abakazana, ndetse n'umuryango wa nyakwigendera Bacoba, damu we n'abana, mwese famiye, ndetse na muzehe, abana batoya abandi yarasize n'umufasha we. Iyo famiye cercle y'indani turagira ngo tubabwire ngo Pole mukomere, mwihangane. Urupfu ni rubi kuko rutwara umuntu atabishatse. Ntitwabyifuzaga kandi nta wabishaka ko umubyeyi agenda, ariko byabaye ngombwa ko Imana imutwara, kandi ntitwaburana n'Imana yashimye nyine kumutwara. Kaba mboneyeho kandi guha Pole famiye ngari y'abanyabyinshi mwese. Pole cyane, Imana bakomeze kandi itorero ryose rya Sepake, umubiri wa Kristo Sepake muri Kongo yose, ku bw'umwihariko y'Umurenge, ukuriya niwe wari bishop, apotre wiriya ruguru hose, mubuze umubyeyi, mubuze umujyanama, mubuze urugero cyangwa se umuntu mugomba kureberaho, role model. Ku bw'umwihariko nanone turakomeza itorero ryose rya Kristo muri Kongo, ariko cyane cyane itorero ryiri iwacu Murenge. Harimo amatora atandukanye, Methodiste, Kadeze na zindi ministeri nyinshi ziriri iwacu ruguru. Igihe cyose najya gukora ibiterane mu Minembwe, na n'ubu nakomeje mbyibazaho ukuntu zongera gukora ibiterane ntabona muzehe bamwitaga Duwaye iriya ruguru tugezeyo, ko nabonaga intebe yaho Duwaye yicaye. Rero nakomeje mbyibazaho, se tuzagenda tujye he, duhitire he? N'inama ze ni ibintu bitangaje cyane. Itoro ryose rero ryahari iwacu ruguru Murenge, turabaha Pole, turariha Pole. Mukomere, tubuze inkingi ikomeye y'ingirakamaro, ariko nta kundi twabigenza, twabyakiriye, nta nacyo twabikoraho. Iyo tuza kuba muri Afurika n'inzira zigendwa, twari kujyayo kugira ngo tujye kumwereke kuri, byari kunyorohera kugira ngo dusubireyo kandi tujye muri Kongo kumushingura. Gusa nagiriwe amahirwe yo kubasha gushingura Bacoba. Iyo turi mu giterane ngira ubuntu bwo kumusezera. Twari duherukanye nawe i Kigali tuganira,
hari ibintu twarimo dupanga nawe, arambwira hano twari twicaye kuri Meridien ngo bya bintu twavuganye nawe ntibigishobotse, ngo yambwiye ijambo rikomeye, aravuga ngo mbere y'igihe si igihe, ngo na nyuma y'igihe si igihe. Yabaza ati bacoba none uravuga ibi? Arambwira ati yarandevu twari dufitanye bya bintu tugomba gukora nta gihe. Numva umutima wanjye urishimye kuko nibura nahabaye kuri ya terema ye, rwose numva ndashikamye. Muzehe rero agiye nabyibagiyeho cyane, ndavuga ese arashyingurwa n'abandi hari, ako kubw'amahirwe akumenya ko Ruranga ariyo na Natanayeli yagezeyo, ndetse n'undi muvandimwe mushiki wabo nawe ariyo. Kameme twumva sava ari kumwe n'abana be yibyariye, uretse itorero yabyaye naryo, ariko n'abana kuva dusubijwemo imbaraga kandi turishimye. Muzehe yari inshuti yanjye cyane kandi ari data, ndetse iyo kabaye na sogokuru. Mu by'ukuri ni nka sogokuru ariko ari nka data. Igihe najyaga iyo ruguru Minembwe, yazaga kundebaho ncumbitse tukaganira. Ndibuka umunsi umwe naramubwiye ati ejo nzajya kuri Nyabibugu kuko hariyo bene data kubasurayo, ateze uzajyaho nkasanga. Mubwira amasaha nzaba ndiyo. Narahageze kuri Nyabibugu giye kureba gucya mbona muzehe nawe. Numva ndatangaye cyane, ntabwo muzehe burya wari mumbaza ushaka kuza nawe hano, ntabwo ngo se none waza gusura umuryango ndahari, kuko uyu ni umuryango wacu. Ewe bakuru banjye bakuru bavukiye hitwa Rukombe, ndatekereza ko ari naho babacoba n'abandi bavukiye nabo, kuko niho ba data bari batuye bo, data Kajabika na muzehe Dawudi. Mu buryo babanye Rukombe kugeza igihe data arwara, basenze ba muzehe Dawudi, data atarimo akira, yari afite igikomere ku kirenge kigenda gisatira ukuguru kose. Impamvu data adakira ngo nuko Imana imushaka gusubira za Uvira mu Rugarama, aho bari za Rukombe, ngo aho bita kwiberesha. Barasenga cyane, babwira data batumva rero umvira Imana agenda. Umunsi yemeye aravuga ngo ejo nzagenda ndemeye, basanga cya gikomere iryo joro cyose kiragihinduka inkovu. Papa yarinze apfa iyo nkovu ikiriho, ariko abasenganye nawe bagahabwa ijwi ry'Imana rimubwira ngo agende mu Rugarama. Bakuru banjye bari Kinshasa bari kumwe n'abacoba. Bacoba yazaga avuye Kinshasa atashe, agaca mu rugo kubwira papa amakuru y'abari umunabe ari bo bakuru banjye bari Kinshasa. Ndaribuka umunsi umwe nari mvuye kuragira aho iwacu mu Bijombo, hari ahantu twajyaga mu Gatani. Rero aho mu Gatanu hari inzira yagendaga ikomeza ijya nyine za Kabara Kagezi, pura n'abacoba. Yaravuye Kinshasa ariko none atabashe guca iwabo. Ambonye arahagarara arambwira ngo twicara munsi y'igiti. Nari umwana muto cyane. Arambwira ngo byananiye guca mu rugo ngo mbwire papa wawe amakuru, batariko ndagira ngo nyakubwire ibyo wibagirwa. Akuramo akarama arandika ngo ugende ubisome ujye kumubwira neza uko bimeze. Sinshobora kwibagirwa ibyo bintu, nawe uragambe mwibutsa akambwira ngo ndiyibuka.
ariko ngewe ni ibintu nari nafashe mu mutwe. Rero nkura gutyo umuryango wa Dawudi ari bene wacu, ari abavandimwe. Mu by'ukuri ibi mbivugiye iki? Ndagira ngo mwumve ko atari mwebwe mwenyine famiye ya Dawudi mwabuze umubyeyi, ni twebwe kwa Kajabika twabuze umubyeyi. Umunsi umwe muzehe Dawudi yari i Kigali, aza kuri biro kundeba. Noneho ari bambwira nyine iby'uburwayi bwe, komeze kumusengera, hari operasiyo agomba gukorerwa. Ndagira ngo icyo gihe arangije ndamubaza bati se muzehe ko wabanye na papa, wambwira uko papa yari ateye? Araseka cyane araseka cyane, arambwira ngo iso ngo yagiraga agahayo n'uburakari ngo so yagiraga agahayo n'uburakari, ngo kandi ngo ibyo simbimugaya, ngo nibyo yakuye mu banyabyinshi ko ari gibi, ngo nibo batava ku izima bagahayo. Noneho nawe ati se gituma mwatandukanye, wakaja muri Kadeze umwe mukaguma muri Sepe? Arambwira ngo nagahayo kiwe ngo agahayo kiwe niko katumye ajya muri Kadeze. No, dukomeza guseka nyine seka, ambwira ati muza muvugana kabiri akabararakaye, bati so ntaza yumva upfa kuvuga ikintu akabararakaye agahuguka kagenda, bati ubone we Kajabika, ati rero umumenye atari ko wowe ati utandukanye nabo, ambwira. Noneho nza kwibuka igihe kimwe twaganiye n'Akim, aravuga ati koko iso aragukubisa, arambwira ati data ndigeze amvuga cyo gukubisa, ati nayankubise. Ndavuga ati nge nakubitwaga buri munsi nge nakubitwaga buri munsi, data yandeje inkoni yarankubise cyane, ariko Dawudi ntigeze akubita Akim. Akim ambwira ko yavaga no muri Sepeda akajya gusenga muri Kadeze mu Muzinda, yagaruka tunki we se ntagira ikinanga ntagira ikintu na kimwe bimugwi. Ndavuga ati ya sugo Kajabika wote papa we yari umuntu uri strict, utava ku izima, icyo yemeye n'icyo cyangwa se yambwiye ikintu, arambwira ngo ikintu so yagiraga kurusha ibindi byose kare, ngo yari umunyakuri biteye ubwo, ngo ariko mukuri kwe rero aho yashize timuhamuka. Muzehe tuvuga uyu mwana yari umuntu w'imico myinshi pe. Twaraganira nawe, twaganira akambwira ibintu nkagira ngo ni turangana, kandi ibyo njye sinabibonye kuri data. Tukaganira de tout et de rien. Mwibuke ko ari umunsi umwe ari bambwira ahantu haribwa, arahakora, arambwira ati dore aho ndibwa, ashaka nko gukuramo umwenda, burahonja tunkera. Nabonaga ari libre cyane, mbona ukuntu yari atandukanye na data, ndatangara cyane. Akambwira ati dore ahantu ndibwa, kashaka kwerekera, akambwira ati zana ukuboko uhashira ikiganza. Yaramarite cyane, gupfa kwe byarambabaje cyane, kuko sinari nditeguye muri nge. Siritu nari mvuye guhamba directeur mama, numva ngo nawe arapfuye, kuko Akim aranyandikiye ngo dusengere papa ngo ashobora ngo kwitaba Imana. Ngira ngo ni bya bindi bya Akim tusi sinabyumva, mukanye baranyandikira ngo yitavye Imana. Birantanga cyane, apfa juste vuba tutabiteguye, donc tutari tubyiteguye. Muzukuri n'abantu twese tubabaye mu mubiri, ariko ndaza kuvuga ikindi gice rero cy'umunezero, kuko turi abakristo.
mbanje kuvuga akababaro kandi mu muryango wacu iwacu wakajabika twababaye cyane, twarababaye cyane kuko mu by'ukuri njyewe nakuze nzi ko data na se wa Kimu banyuko babayeho ari na mama wa Kimu yitaba Imana. Mama yarariza avuza induru nkagira ngo ni donc ni ikindi kibaye, kurira aboroga nari ntarabibona igihe mama wa Kimu yitaba. Donc mu by'ukuri mukomere cyane, mwihangane, tubuze umubyeyi, twese tubaye imfubyi. Niba noneho tubaye imfubyi kangahe umuntu nakimenye kuntu amaze dusigaye dupfakara, umuntu asigaye areba abantu bafite ba papa na ba mama kavuga ngo ariko ababo batanze. Donc wewe ukivuga ngo papa mama genda utanga ituro gishimwe rwose. Kuba imfubyi umuntu akuze biravuna nimushobora kubyumva, abagabo gusa twihagararaho ariko ni ibintu bikomeye. Murabizi kera iwacu baravuga ngo abantu bahamba uwawe mu gitaka ngo ariko wowe ukamuhamba mu mutima. Donc tumaze guhamba abantu mu mitima benshi cyane. Imana ni idufashe mu marangamutima iyadukize turuhuke. Umugisha wo kugira papa mama cyangwa ukagira mama cyangwa ukagira papa bose ubishimira Imana kandi uyitangira amashimwe. Ubuhamya bwa muzehe mwarabuvuze, abantu bakomeza banabuvuga. Inavuga gusa ko yari inshuti yanjye yayindi y'indani, inshuti y'indani yambona donc nari umwana we ariko akaba nanone inshuti yanjye. Ikindi nashimiye Imana nuko yari yarambwiye ko we akomeza abona ngo abana bamutinda naho yarari, kandi we ngo ashaka kujya ruguru ku ntamaze. Ntabwo muzehe urarwaye uzagwa hari, agaturika agaseka akambwira ngo ayo mahirwe umuntu yayagira, ngo kugwa ngo suku, ngo ahubwo ndifuza hariya. Donc Imana ishimwe ko cyari mu mutima we. Icyo yambwiye nge ndatekereza ko anabibwiye n'abahungu be cyabaye cyo mu by'ukuri nta deni afite. Aryamye aho yifuza kuryama, ari iruhande rw'itorero rye, mu bakirisito be, mu bashumba be, mu gihugu cye. Donc ni umugisha ukomeye cyane, ni umugisha ukomeye. Imana ishimwe ko mwamufasirise akabasha mu minsi ye ya nyuma kugenda, none akaba barangirije mu ntama ze n'abashumba abana be mu mwuka. N'abana be mu mwuka. Donc hari abashumba n'abashumba. Donc generation zitandukanye yabereye umubyeyi. Munyemerere rero mbasomere icyanditswe kigufi n'umurongo. Igice cya 13 ku murongo wa 36. Bibiliya iravuga ngo kuko Dawudi amaze gukora iby'Imana yashatse mu gihe cye arasinzira, ashyirwa kuri ba sekuruza arabura. Iri jambo riratangaje cyane. Reka ndivuge ku mubyeyi wacu Dawudi data wagiye, ngo kuko Dawudi Makombe amaze gukora iby'Imana ishatse mu gihe cye arasinzira, ashyirwa kuri ba sekuruza arabura. Aha hari ijambo rivuga ngo gukora iby'Imana ishaka. Gukora iby'Imana ishaka no gukorera Imana ibyo wowe ushaka biratandukanye. Uyu mubyeyi bari bafite ibintu bibiri bikomeye bibaranga. Ijambo rya mbere, bataranakizwa bari inyangamugayo.
bukeye bagira ubukristo. Kombinezo y'ibi bintu byombi, guhuza ubunyangamugayo n'ubukristo, ubwo nibwo buzima bw'icyitegererezo. Donc ubuzima abantu bakwigiraho. N'ababyeyi bavugishaga ukuri kwinshi, inyangamugayo, banga igitutsi, banga kubabaza, ariko babanyakuri kwinshi, nanone batakubona mu mafuti ngo baceceke. Uko nuko Imana yifuza kumera, ariko ikifuza ikindi kiruta icyo, gukorayo ibyo ishaka. Bakoreye Imana mu bihe kiriya gihugu cyarimo intare, cyarimo idubu, cyarimo inyamaswa, cyarimo cyangwa amandazi, ibintu bibi byose bishoboka. Icyo gihe bakorera Imana mu bihe bigoye, ariko bakora icyo Imana ishaka. Mu byo babashe gukora wari ukubwiriza bene wabo batari bafite ide n'imwe ku bijyanye na Yesu Kristo. Bene wabo batari bazi undi muntu wabivuze cyangwa bumvise, taho babyumva. Muzehe ugiye, nagize umwanya ndimo mbitekereza, nibwo rubyaro rwa mbere rwamenye Imana. Twebwe turi urubyaro rwa kabiri, ba data bari niyo generasiyo ya mbere, twe tukaba iya kabiri. Bo ntibabwiwe Yesu n'abandi. Twebwe urubyaro rwa kabiri twabwiwe Yesu nabo, ba data. Ariko bo bumvaga ijwi direkite riva mu ijuru. Yabaga yicaye ahantu akumva ijwi riramuhamagara, akagenda ashakisha umuntu uri muhamagara. Bo donc bagiranye contact direct. En fait, wa muhamagara wa Abrahamu yumvisha Imana imuhamagara ngo haguruka uvi wanyu uje aho ngutuma, ngo ndima. Abrahamu agashakisha iyo Mana, akagenda avugana n'uwo muntu, kugeza igihe tutangira kuvuga ngo ni Imana ya Abrahamu, kuko nta handi bari bayizi. Iyo bavuga ngo Imana ya Abrahamu mu muco w'abayuda cyangwa se mu gihe cy'aba Akadiyani, aribo bantu bo muri Mesopotamiya, iyo bavuga ngo Imana ya Abrahamu ntibyari uko bimeze uyu munsi twe tubivuga. Bo kwari nko kumuseka ngo wa wundi ugira Imana ye, kuko bari bafite izabo Mana bazi, kuko ngo none Imana ya Abrahamu yavuze. Donc bumve muri icyo gihe Abrahamu bagira ngo iyo ni Imana ye, kuko tihuye n'izacu. Niyo haje kuvamo twebwe ibyo tuvuga ngo Imana ya Abrahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, kuko nta yindi reference, nta bandi bantu bari bayifiteho nka reference. Uko niko ba data Dawudi bari bameze. Donc ba data nta muntu wababwiye Yesu. Yesu yarabasanze, bagirana contact, bumva ijwi rye, bumva bahamagara, baramwitaba. Bari mu misozi baragiye, nabagereranya nka Amosi. Amosi yaravuze ngo nje nari umwungeri n'umuhinzi w'imitini, ngo ndagiye, ngo Imana insanga mu rwuri, ngo irambwira ingira umuhanuzi. Data ntiyigeze umuhanuzi, umuryango wanjye ntiwigeze w'abahanuzi, ngo yansanze yenyine ku musozi. Uko niko ba Dawudi bari bameze.
muzehe Dawudi. Ni abantu batabwiwe n'undi ngweme, batabwiwe n'undi ngo shaka Imana. No, Imana yarabamanukiye, bumva ijwi ryayo, barayibona, barayimenya. Iyo niyo mvuga generasiyo ya mbere yagiranye ubusabane n'Imana. Iyo generasiyo yarakijijwe kuko yabonkiye nyuma. Nuko intumwa za Yesu nka ba Petero bavuze ngo uwo twasangiye kuri uwo musozi, ngo twarararanye, ngo ndetse ngo twumva na rya jwi rivuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda. Ngo uwo tubabwira rero ngo twe twagendanye nawe, twabanye nawe, ngo twumvije n'ijwi rimuhamagara. Donc Petero ari i Roma, amakuru avuga ko barimo bica abakristo, yabonye uburyo asohoka umujyi w'i Roma. Tradition ikwivuga asohotse mu mujyi w'i Roma, ageze imbere ngo yumva ngo ijwi riramugaye, urasiga abakristo bapfuragiye. Yamaye avuga ati ngiye. Petero arakimirana aragaruka, aja ahantu barimo babamba abantu, aravuga ngo nanjye ni mumba, ngo kuko uwo naramubonye, twabanye nabo, ngo kandi icyo mbasaba, ndabasaba ngo ntimumbambe nkawe kuko sinkwiriye, kuko uwo nagendanye nawe, uwo nararanye nawe, uwo twagendanye, uwo nabonye, sinkwiriye kubambwa ameze nkawe. Ngo ariko nge muzamura amaguru hejuru, umutwe muwucurike hasi, aba ariko mumbamba. Iyo niyo demande Petero yasabye kugira ngo apfe urwo rupfu. Umutwe wanjye ujye hasi, amaguru ajye hejuru. Ni mumbamba umutwe uri hejuru n'amaguru hasi, muraba mungiriye nabi, kuko nzaba ngiye kwigereranya na wa wundi nabonye numva. Bari bafite agakiza katanyeganye. Niyo mpamvu ba data bamubena, ba Dawudi batasubiye inyuma n'umunsi n'umwe, bo biboneye Yesu bagendana. Abaye mu gihe yabonye umunyamurenge akubita undi ko yakije, avuma undi nawe akaza ngo munsengere, yarabasengera. Yongera aba mu gihe yabonye abanyamurenge bose bakizwa buzura umwuka we, arabirebesha amaso. Aba muri ubwo buzutse aramunezererwa kuko n'imbuto bari bateye. Yongera kubona kandi igihe bongeye kunebwa, hasigara abantu bake bagisenga, abasigaramo. Bongera gusindikiza, guherekeza abavuguvugu, abataye, kugeza igihe kandi bongeye kubagana. Ibyo bihe muzehe yabibayeho. Muzehe aba mu bihe batangiye noneho guhabwa aho bashobora gusengera, batakijya gusengera za Uvira, za Remera, bavuye za Minembwe ngo baje kubatirizayo, bajyane y'abagore gushingirirwayo. Abona igihe ubwabo batangiye kuza bashingira abana babo, babashingira mu itorero ryabo bitwa ngo n'abarevera. Arabibona ibyo. Abona ibihe abantu batari bakijya gusengera abana bavutse ibuvira, ahubwo nyuma y'aho umwana amaze kugira ukwezi bo bakamusengera, aribo batwebwe n'abakuru bayo. Ibyo bihe muzehe yabibaye, ariko barabirwaniriye kugira ngo babigereho. Agera nanone mu gihe cya discrimination, nabo basenganaga bayoboye mu madini. Arabibona abakuru babo, aba apotre babo, ba bishope babo, bo baha amaraporo. Aba mu bihe abashira raporo bakazishwanyaguza imbere ye, bakazihindura ze. Muzehe akagaruka, bakongera gukora izindi raporo. Aba mu bihe mu bantu bamenyanye agakiza, basenganye, kandi ari ba pere spirituel babo, cyangwa se ari bo babayoboye muri communauté, babatukira mu marembo azanye raporo. Ibyo bihabibamo. Aho rero niho yaratandukaniye na data. Data we yarabibonye ahita bavamo, ariko muzehe aravuga ngo reka twihanga, kugeza n'ubapfuye akihanga. Abandi bo bananiye kwihanganira ibyo, ariko we kuko yari umuntu utuje cyane, ugira patience nyinshi, arihangana. Baramutoteza, batoteza abana be ku mashuri bayabakuraho, ariko araceceka, arihangana kuko yari yarabonye byose. Yabonye ibibi, abona ibyiza,
abona uko umuntu akizwa, abona uko umuntu agwa, abona uko umuntu yongera kubyuka, abona uko umuntu anebwa, abona uko umuntu agira ingeso nziza kandi akagira ingeso mbi ari mu nzu y'Imana. Muzehe yarabivuze, yabibayeho. Arongera abona igihe none we nk'umubyeyi abana yareze batangiye none gukora umurimo, nawe yicaye abare. Icyo gihe yakibaye abona abana babyirutse yonkeje, abana yabaritse abasengera, nabo batangiye gufata mikoro, batangiye gukora ibiterane, batangiye kuvuga ubutumwa. Arabibona ibyo bihe biramunezera. We noneho biranarenga, atangira kubona abana b'abana babo abuzukuye basengeye, nabo batangiye kuririmba mu makorali. Atangira kubona abuzukuye batangiye kuvuga ubutumwa. Ibyo bihe abibamo. Aba mu bihe igihe itorero ryacitsemo, bamwe bajya aha abandi bajya hari. Ibyo bihe bavuye mu byizerwa bajya mu buyobe kandi babyitirira Imana. Abantu bahimbaza doctrine zitari zo, abibamo, arabibona. Akomezwa n'Imana n'amasenga. Aba mu bihe ashobora kuba atuye ahantu itorero ryose mu gitondo kimwe, bakava mu byizerwa bakimuka bakajya ahandi, bakajya mu bidafite akamaro. Ibyo arabibona. Ava mu bihe none aba mu bihe abana babo nabo noneho batangira kuzamuka, nabo abarepresentale, kuko ababategetse mbere bari bamwe. Abo n'abana babavuyeho kwa kwihangana. Umunsi umwe abona abana be nabo batangiye kuba abarepresentale. Babarepresentale ngo babasuzugura, ariko barihangana bakomeza kuba munsi yabo. Muzehe arihangana kugeza igihe abona abana babo nabo babaye abakozi b'Imana, bafite amatorero yabo, n'abara abarepresentale. Izo zari imbuto zo kwihangana, gukora iby'Imana ishaka mu gihe cyane. Ibyo bihe bibamo. Ibihe birakomeza nanone. Aba mu bihe abona igihugu yasenge, igihugu yavugiyemo ubutumwa, igihugu yaruhiyemo gisenyuka mu maso ye akira. Imihana irashira, abantu barabunga, abantu baragenda, abantu bose barahaguruka, abafite abana babo bose barabasanga. Muzehe aravuga ngo no, njyewe na kwa kwihangana n'ababo. Abantu bose, hafi bose, generasiyo ye yose baragiye kubera indwara ngo turagiye. Nawe ararwara ariko ndasigaye, akivuza kwihangana. Yambuto yo kwihangana, yambuto y'ubugwaneza. Azajya kwivuza mu mahanga, twese tukamubwira ngo ntuzasubirayo, nanjye tuzasubirayo. Yabona twakaze cyane agaseka gusa gaceceka ngo ntacyo, ngo reka tubihe Imana. Na ejo mu gitondo tukumva yagiye, kuko twamushyizeho presiyo nyinshi ngo ntazagenda, akatwemerera kugira ngo amahoro aze. Ngo ntacyo, ngo reka basi ngo musenge. Ejo mu gitondo wabaza amakuru ngo yageze mu Minembwe. Umunsi umwe nageze mu Minembwe nzi ngo ari i Kigali, nari nzi ngo ari mu Ruhengeri. Mubona yaje kuza gukora iki? Urarwaye? Narabimubwiye. Nicyo gihe yansanze kuri Nyabibugo. Namutonga nyine uwagarutse aha. Nari nzi ko muri mu Ruhengeri. Araseka, aramwongoruje, igihugu gishira. Sinari byo. Twakoreshwaga n'ishyaka ry'umubiri, ariko we yakoreshwaga no gukora iby'Imana yashaka. Gukora iby'Imana yashaka. Uzi kubaho nta mwana n'umufite, none abagira igihe umufasha we yitaba Imana. Umufasha yitabye Imana. Icyo gihe arakibona aba wenyine.
aba wenyine nibura umufasha agihari mwabana ariko aba wenyine tubona kuri twebwe noneho ni amahirwe ye yo kuza ngo aturane n'abana aravuga ngo sindarangiza umurimo biba ngombwa ko kugira ngo atazagwa ku musozi we ko yongera kubaka urugo turashimira Imana umubyeyi wacu wabashe kumubanira babasha kubana muri ibi bihe aramuturerera nawe Imana iguha umugisha mama Imana iguha umugisha ko wamureze kugeza umuherekeje ibyo biha bibamo arongera atangira ubuzima bw'umuntu uvomariye yabaye uyu mupapa aba umuntu uvomariye umuntu mushya ukirongora ariyadapta abibamo ubwo buzima bwose yarabubonye ariko abibanamo n'Imana akora iby'Imana yashaka Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane ibyo biha biba aba mu bihe harya havuye abantu none abantu basigara bitana amazina yose ashoboka n'abake bahasigara bamwe bakitwa abicanyi abandi abarozi abandi biki ariko arahaguma aravuga ngo twatangiye kubiba mu gitondo tuzongera tubibe kuma twongere tubibe mu mugoroba ngo ntituzi zamera muri zose niko umubwiriza avuga ivyo bihe yabibaye muzehe yabaye mu gihe cy'igitondo aba mu gihe cy'amanywa aba mu gihe cy'umugoroba yabonye rwose bw'imyizerere yacu n'imikomerere yacu n'iminanirane yacu no kongera kubyuka kwa dore ikintu yambwiye ndi ubine ndi mu giterane twagikoreye ku rugo turi twemba arambwira ngo nshatse nakwipfira ahubwo muze uricwa niki atoya nabonye igiterane cyabaye ndakubona abana bacu ndavuga ngo nongeye kubona kandi ibyiringiro by'ububyuke ati rero Imana itugiriye neza icyo gihe nari kumwe na data ngo ngewe naso twakwipfira twabonye ko hongeye kuza ububyuke yabonye rero kandi gupfunuka k'ububyutse bwongeye kuba Bibiliya yatubwiye Dawidi amaze gukora ibyo Imana yashatse mu gihe cye ibi bihe byose maze kuvuga barasinzira n'amakuru arimo kubwira ba data mu ijuru uyu mwanya na ba mama yasanzeyo bose bagiye arimo arababwira ibi mbabwira uko byabaye nuko adusize ariko yasize ijambo icyo jambo yambwiye ngo afite ibyiringiro kubona hongeye twebwe abana babo twongeye kugarura kandi iki ububyutse icyo kintu rero niyo nkuru arimo atanga uyu mwanya muri paradiso ko arabwira abandi bati muhumure ibyiringiro birahari twahasize bakimu twasize bagitwaza twasize n'abandi babana bacu bajya bato bongeye kugarura bwa bubyutse kandi Imana ishimwe cyane amen ngo ashirwa kuri basekuru ase barya agize amahirwe yo kongera kuhabaka uyu mubiri we urabona ariko umuntu Dawudi rero wakoreye Imana Dawudi wizeye Yesu ari muri araruhutse ari kumwe n'abera bose yabwirizaga kuri Paul akabwiriza kuri Dawudi uyu mwanya ko arababona ko baraganira ati ni wewe Paul ni wewe Dawudi ko aramubwira ati ariko nari mfite amatsiko yo kubona Abraham ni wowe kandi ndabizi niko Dawudi ameze muzehe yakundaga kubaza yazaga ngo ariko sha ndazi ko arimo abwira Dawudi ni wowe Dawudi ndabizi ko mu mihanda arimo asirikira y'Iparadiso areba Abraham ni wowe twavugaga ati mfite umwana witwa Isaka munyereke na Isaka wa Isa ni wowe nitiriye Ruranga
donc urumva ibyo ni ibintu bizima sinimo mbabwira inkuru zitariho ibyo ni ibintu birimo bikora kuko abera bose iyo bagezeho baramenyana baramukanya barabwirana bati niwe twavuga ibi ngibi ndabizi ko ari mazenguruka kuko yazenguruka ava ku rununda aza hariya kundebaho narindi ku kiziba akongera kansanganya bivuga arimo azunguruka mu makartier yo mu ijuru areba data aho ari areba mama areba umudamu aho ari areba ba Abrahamu ndagira ngo ikintu cyamukomereye d'abord no kubona Adamu uri arimo bati ndagira ngo ndebe Adamu na Eva bati Adamu wadukoze Adamu ariko yahindukira akavuga ati umva Yesu Adamu wa nyuma yaduhaye amahirwe niyo mpamvu turara ndagira ngo baramukanyije na Adamu arambwira ati Adamu wadukoze ariko haje Adamu wa nyuma bavandi umusaza wa cyatsinda kandi ubu ari mu gituza cya Abrahamu ni muzima bafite ibitekerezo bafite ubwenge icyo mbasaba umuryango wacu bene wacu abari mu bankurikira mwese aho muri mu bihugu bitandukanye n'abazadukurikira nejo haba kuri YouTube haba kuri Facebook n'ibindi byose muzakomeza mukurikiriza inyigisho ndagira ngo basabe ibintu bitatu ikintu cya mbere twigire kuri uyu musaza tumwigireho role model tumwigireho gukiranuka tumwigireho gukunda Imana donc abicitekerezo cyacu icya kabiri uyu mupapa tumwigireho kwihanga umuntu utarakara data yararakaraga bari kumwe agahaguruka kagenda yarangiza ngo ariko kwari gimba Imana data yagaruka kamwe ngo ariko se nguko urakajwe niki data kongera agahaguruka kandi karaka donc muze Dawudi agaseka ngo sinababwi ngo yarakara donc sinigeze mbona muzehe uko kwihanga uko kugubwa neza natwe benshi bari kubi tubashe kubana n'abantu tubashe kwihanga kuzageza igihe Imana yagambiriye iki icya gatatu ndangirije tugira iherezo ryiza kandi yatangiye azimana arangije azimana yatangiye abwiriza bambwiye amakuru ko yarimo asengera abantu abashumba abaha umugisha wa nyuma ari hafi kuja muri koma ngo agende urumva ko mu gitondo yarabwirije mu mugoroba w'ubuzima akora umurimo w'Imana tugira amaherezo meza kandi Bibiliya iravuga iherezo ryiza riratitangira ndagira ngo ntabatindiye bashimire cyane kandi mfata umwanya dusengane namwe gato fata akanya dusenge twibuka umubyeyi wacu ariko cyane cyane tumwigiraho ibyo bintu bitatu dukore nkawe tumwigireho tugire patience kwihangana nk'uko tugire iherezo ryiza nk'iryo yarafite Imana ibaha umugisha reka dusenge rero umugisha ukomeye ntekereza nagize nuko Imana yari yaraduhaye umugisha w'uko sokuru yabaga iwacu iyo myaka yose kugeza umunsi wa nyuma yahagurutse ava iwacu icyo mbivugira nuko ni Imana yari yaramutumye nk'intumwa kugira ngo abaho muri icyo gihe iyo ntekereje ngende nkoze reflexion kuri Bibiliya abantu bagiye bacumbikira abakozi b'Imana hari umugisha w'umwihariko bahasigaga rero iyo mbona sokuru ntago mubona nka sokuru kubera ko yambyaye mu bw'amaraso ariko mubona sokuru nk'icyitegerezo cyo kwizera rero ndashima Imana ko tudafite ubwoba bwacu mu isi y'umwuka tudafite ubwoba bw'abana bacu kuko indahiro Imana yarahiye izagenda ikomeze kuri generation n'indi rero abantu mwibaza ngo uyu musaza yagiye ese umuryango umva gute ndavuga ngo umuryango wacu uri gucelebra ko twabaye privilege kuvuka ku muntu udasanzwe ngewe iyo mutekereje gusa ndibaza ngo ese nabasha kugera byibura nkakora na duke mu byo yakoze numva sinabi biragoye bisaba izindi mbaraga ariko ndashima Imana ntafite kurwana nibaza ngo ariko buriya sokuru yari iki sokuru yasenga iki sokuru yizera iki iyo mvuga nshobora gusenga nkavuga ngo Mana ya Abrahamu Mana ya Isaka Mana ya Isiraheli Mana ya sokuru makombe
ntekereza ko nta kintu nabura, ntekereza ko nta cankurura inyuma. Rero ndashima Imana ko umunsi twabonye iriya video nabwiye umutware wanjye ndavuga ngo iki nico gihe cyo gufata uyu mugisha ukatubera identity. Bavandimwe mwiriwe, nerejwe no kuvuga ijambo ritoya cyane ku mwanya twibukaho muzehe wacu Pasteur David Makombe. Pole sana ku muryango mwese, abana ba muzehe David, abuzukuru n'abuzukuruza n'abandi bose bamukomokaho, ndetse nkaba ntanze pole no ku banyamurenge bose no ku itorero yakoreye, ari itorero rya CEPAC. Rero ikiriyo ni ikiriyo, ariko kandi abo baye mu kiriyo n'ibindi kibabayemo, bibuka umugabo, bibuka intwari, bibuka umusaza, bibuka umuntu wakoreye Imana agakorera n'ubwoko imirimo nk'iyingiyi. Ubwo navuganaga na Pasteur Tuze Hakim, ambwira ati se hari ijambo wavuga ku byerekeranye na muzehe. Natekereje ndavuga ngo yaba byari byiza cyangwa byari ubushobozi bwanje, kubera ibintu nzi twabanye na Pasteur mu Minembwe. Ndavuga ku by'amashuri CEPAC yatangije amashuri mu Minembwe mpari, nicyo gihe tugabuye hakabaho amashuri y'abaturika, amwe arihera mu Madegu n'ayandi abakurunga baga kuri Minembwe, yabaga kuri Minembwe habaga y'abasirikare, akaba ariyo ya CEPAC. Ubwo ni ba Pasteur abakoze ayo masomo, abazanye ayo masomo ni ba Pasteur, ni ba Reverend Pasteur David Makombe. Icyo tubona sariye ndavuga ngo uko nibura nta na école primaire mwe yiriya école primaire yazakwitwa izina rya David Makombe. Ako nakamna sariye, ariko ntibiri mushobozi bwanje, nyamara zaba negosiye abantu bakabikora. École primaire yiriya nibura tukayita Pasteur, Reverend Pasteur David Makombe, kubera imirimo yakoze, kubera kuko n'amashuri yatangiye Minembwe nari mpari, ari mu bantu batumye atangira. Namenye marehemu Reverend Pasteur David Makombe mu mwaka wa 1969. Twari duhurugutse tuva Mushasha, ubwo twarahoze muri rero duhungira Mushasha muri Plaine, nyuma turazamuka tureza Bogobogo, twinjira y'indongo itanyurwagamo, duseruka mu Minembwe muri 69. Icyo gihe nabaye mu Minembwe. Dushitse turabera abantu benshi cyane bari bahurugutse bava hirya no hino. Icyo gihe ubuvuke bwinshi cyane, kuko habaye ubuvuke bwinshi cyane, tukagira imikutano hajya ku Rungu kwa Reverend Pasteur David Makombe, bakatubisha ijambo ry'Imana neza cyane. Nicyo gihe twatangiye uburere mu ijambo ry'Imana, byatangiye mu Minembwe, turitangira mu itorero rya CEPAC. Uyu mugabo duha twibuka none Reverend Pasteur wacu David Makombe ari wo badukuriye, ari wakurira itorero. Nicyo gihe njyewe natangiye kumukorana, nari muto ariko nicyo gihe natangiye kumukorana. Ndibuka rero mu buhamya n'utanga bukomeye yuko Reverend Pasteur David Makombe ari wo wambatije ku minsi 25 y'ukwezi kwa12 umwaka wa 70. Yambatirije mu buzi muri Minembwe, mbere yuko yambashe mu gitondo, nyuma tubona kuja mu itorero cyangwa buri giterane, ariko tubashije mu gitondo donc barabatizaga tukabona kuja mu giterane nyuma. Niwe wambatije. Nagize amahirwe ko ndavuga mpase kandi turi kukiriyo, kandi narabimubwiraga n'ubu nagaraga Minembwe tukabona nabimusaga cyane, kamubwira ngo nagize amahirwe ukoko kwawe abariko kunyiriza mu mazi basa kumvana mu kwambatire. N'abatiye ku izina rya Yesu, ku izina ry'Imana n'Umwuka Wera, ku izina rya Yesu, ku izina rya Data n'iry'Umwana n'Umwuka Wera, tabazabite yambatije. Ariko nagize amahirwe yo kubatizwa na Reverend Pasteur David Makombe. Nabimubwiragaho kandi nawe apfuye neza, kandi mubwira ko icyo kintu kizagituma nishima. Rero abasigaye dukomere, wapfuye n'intwari, wapfuye yagiye mu ijuru, ibyo batwigishije ibyo tuzi ibyo twizeye, ntiyapfuye ahubwo yasinziriye nko kwa kundi Yesu yabwiraga abandi bantu bari bari ku cyara zabo. Rero twizere ko tuzambona kandi twishimira surtout ibyo yadukoreye n'ibyo yakoreye Imana. Imana ibagasanire, Imana ibahorahoze. Pasteur David Makombe ntiyapfuye, yasinziriye. Ibyo imirimo yakoreye Imana iramuherekeje, kandi n'ukuri azayihemberwa. Natwe nitwizera Imana tugakomera, tuzabana mu bwami bw'ijuru. Ndabifuza ko
ariko kandi tumenye ngo uwaduye none yacuje igihe kiwe yakoreye Imana ariya n'intwari. Ibyo turabishima Imana yamubahirije yanamuhaye n'impano yo kwikorera akaba mbese muri iyi myaka gusize. Imana ibagasane mwese. Asante. amen amen. Mu izina rya famiye yacu y'abanyamurenge ba Ottawa turababwiye ati pole mukomere. Yego ibihe turimo ntabwo byoroshe, kugera mu rugo biragoye, ariko dutanze pole mu izina ry'abanyamuryango bose. Ikindi mboneyeho n'umwanya wo gushimira abanyamuryango mu bikorwa byabo, nuko bitwara nyine mu bihe nk'ibi ngibi, n'ubundi nubwo bitorosha ariko abantu bagerageza gufatana mu mugongo mu buryo bwose bushoboka, biciye muri izo ndangagaciro twahawe n'abo babyeyi bacu. Ndangiza ndashimira abantu bose baraha, mwakoze kuza kwifatanya n'umuryango wa Papa Kim n'umuryango w'abanyamurenge ba Ottawa, kubera yuko ikiriro kiri hano iwacu. Mwakoze cyane, turabashimiye Papa Kim, abantu bose mukomere, mugira amahoro. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane, turabashimiye abigisha baduhaye ijambo ry'Imana. Ni ukuri twabona uko tubashimira, sukuza gusa usibye kuza kubana natwe, ariko ijambo ry'Imana mwatubwiye, ijambo ry'Imana mwatanze niryo riduhumuriza, rikatwubaka, rikadufasha, rikadukomeza. Rero turabashimiye cyane cyane mwese. Nka Apotre Gitwaza, nubwo ndabizi ko nawe yari umubyeyi wiwe, ariko mu by'ukuri yari mu mirimo myinshi cyane, ari za gahunda yari arimo zigeze hagati, arazireka kugira ngo aze abane natwe. Ni ukuri turabigushimiye cyane cyane, Imana igumugisha. Na Pastor Gatako na Pastor Kamarade, abaduhaye abatuganirije ijambo ry'Imana, benshi cyane. Ni abantu batanze amasaha yabo, amasaha akuze mu ijoro. Hari abari muri Afurika no mu za Australia n'ahandi, bagasa nk'aho baraye. Rero baraye bicaye muri Europe, bakarara bicaye kugira ngo babashe kubana natwe muri iki gitaramo. Bifata yuko ari ibirori, ni ibirori byo kwizihiza ubuzima bwiza umubyeyi wacu yabayemo. Rero ndabashimiye mwese, Imana ibaho umugisha. Muri make, kuko navuze ko ndari buvuge byinshi n'imyirondoro myinshi ya muzehe n'amatemanyaje abenshi bayavuze, ariko navuga gusa nka bikeya. Ibindi tuzagenda tuzabivuga nyuma, n'ibindi ahandi habaye nyine uyu muhango. Hariho nko muri USA ho barangije, hariya muri Ohio nako, ubwo byinshi byagiye bitambuka n'abandi bazabikurikirana detaye zose. Ariko numvuga amagambo make gusa. Juste kubaha ide, ukwezi kw'icyenda itariki 30 umwaka w'1924 cyangwa 24. Hanyuma yarongoye cyangwa se yashatse mu mwaka w'1946. Ashaka uwo bashakanye yitwaga Sarah Naker, yari umuntu, niwe wari mama wacu. Hari uwigeze kuvuga, atanga ubuhamya bwiwe, amuvugaho gatoya, kuko nyine atari umunsi wiwe, nubwo nyine nawe yagiye, ntabwo ngiye kuvugaho kenshi. Ariko mu by'ukuri yari wundi marayika Imana yari yaratubwiriye kuvuka muri uwo muryango. Kuri papa na mama, abantu bose bavuga ko papa nabo n'abamama bari beza, kandi nibyo. Ni ukuri papa na mama bari abantu badasanzwe. Twagiriye amahirwe adasanzwe kuvuka mu muryango nk'uriya w'abantu beza ku mutima, beza ku mubiri, bakoze ibintu byiza. Mama rero yitabye Imana mu mwaka w'2000. Nyuma kubera nyine ukuntu papa yari ateye,
yari umuntu w'umutorite cyane, umuntu ugira autorite idasanzwe, wiyubaha cyane, utavugirwamo, sinamenye ukuntu nababwira. Biramunanira kuba yabaho ngo abane n'abana bamutunge, abantu bazajya bamugenera ibyo arya, bamugenera aho aba, kubera ko atagifite umugore, yabaye umupfakazi. Biramunanira. N'abandi bose bamuzi bakatubwira ati mugomba kureka muzehe agashaka. Njyewe rwose nari mu bari bararesiste, baza kuresista, ariko nyuma nanjye mbona ari byo bikwiye. Muzehe rero arongera ararongora. Ubu rero ashaje, yari yubatse kandi urugo. Mu abana yabyaye rero kuri mama mukuru yatubyaye turi abana 12 bari 10, nubwo nyuma 3 baje kwitaba Imana nabo, kandi bitavye Imana muzehe akiriho, ariko twakuze turi abana 10, ariko mama rero azaye abana 12. Hanyuma muzehe nanone yongeye gushaka, asize yabyaye abandi bana 3. Urumva rero kandi yari yaraciye umwana mutoya, yari afite imyaka 9. Rero asize abana, yibyariye abana 15. Uwo n'undi mugisha ukomeye cyane. Ikindi navuga kuri papa ni ubuzima bwiwe bwa gikristo, simivugaho birebire, abandi babivuze, ariko ni amateka akomeye. Ni amateka, ndumva hari umwuzukuru yavuze Mutarutwa, yavuze ngo iwe yasenza bwa Mana Isaka ya Abrahamu ya Yakobo, atari ko nkanavuga Mana ya Pasite ya sogokuru Makobo. Mu by'ukuri parikuru yiwe y'ubuzima bwa gikristo ni rishi cyane, iraremereye, irakomeye, irimo amateka akomeye atangaje. Yakoreye Imana kuva akijijwe ari umusore, akorera Imana kugeza umunsi wa nyuma, umunota wa nyuma, afite imyaka, ashaje afite imyaka 97. Iyo yose yayikoreye Imana, nubwo mu buryo nyine bwo gukora, kubera systeme nyine ireba inkuru mu 1993, ariko yari yaratangiye gukora kuva mu mwaka w'1950, nibwo yasengeye kuba umudiyaka, nibwo yasengeye kuba umudiyakoni muri 50. Mwumve nawe. Hanyuma yasengeye kuba umupasitori mu mwaka w'1964. Hanyuma yabaye revera pasteur mu mwaka w'1978. Ubwo twari tumaze kugera mu Muzinda, abone mu Minembwe. Rero yakoreye Imana mu buryo butangaje, mu bihe bigoye, nk'uko apotre yabivuze, singiye kubisubiramo. Hari ibihe bimwe bya injustice, donc by'akarengane bitewe na environnement bakoreragamo bakiri n'abakeya, ariko arabyihanganira nk'uko twabyumvise, akomeje umurimo w'Imana. Ubu arangije cyangwa se yageze muri za bukuru, amatorero cyangwa se amaparuwase y'itorero rye, nubwo kubera nyine iminsi igenda, hari igihe abantu bagenda batandukana, uko amatorero agenda akura, agenda abyara ayandi, abandi bagenda batangira ayandi, ariko yari akiri mu itorero ry'iwe arangirijemo ni amaparuwase 15. Ayo yose yari yabereye umuduwaye, nubwo yari yaragiye muri retirement cyangwa muri za bukuru. Hanyuma rero ayo ni amatorero gusa, donc amaparuwase asize abapasiteri 92, asize abadiyakoni barenga 284. Icyo gihe abakatolike nabo bari bake, bari abantu nabo indi community itari ntoya, ariko nabo bifuza gutera imbere, kandi abantu iriya bakabona ko bimwe mu majambere bashobora kugeraho no kugabanyiriza abantu kujya bagenda ingendo ndende z'iminsi myinshi bajya kuri paruwase zindi,
zabaga kure abigiramo uruhare. Icyo ni ikintu kigaragaza ubutwari bwiwe n'ukuntu yumvaga ibintu. Yari umuntu uri modere bidasanzwe. Abantu bacu bose barabizi, igihe habaye gucikamo kw'amatorero haza kadezi, habayemo ikintu gisa naho kigoranye, abantu abatandukanye basa naho kugenderana bibi ikibazo cyane. Ndibuka abandi bantu benshi bajyaga nk'abasore tungana baza gusenga muri kadezi, bataha bakagira ibibazo byinshi cyane, ababyeyi babo bakabakarira, hari n'abo batengaga, hari n'abo bagira gute. Ariko njyewe igihe cyose kubera yuko muri kadezi niho hari iwacu, niho ngenda naravukiye, niho habaga inshuti zanjye zose. Njyewe nahoraga nigendera, nkagenda nkajya ku biterane byose ibiterane byose bya kadezi byabaye nk'ibiriya, n'ibyabaga ku ndondo, n'ibyabaga mu bibogobogo, nkagenda. Nta munsi n'umwe papa yigeze ambaza ngo kubera iki wagiye mu biterane, kandi abantu nkamenya yuko abandi baje bakandega bakaza kumubwira umwana wawe kandi wowe uri pasiteri, ni gute umwana wawe yagenda akajya gusenga muri kadezi, akabihora. Nta na rimwe yigeze ambaza cyangwa ngo ambuze. Yari umuntu uri modere cyane, nubwo kubera role yiwe nyine hari abatekerezaga ko ashobora kuba atari modere gutyo, ariko ari modere cyane bidasanzwe. Ngiye kuvuga amateka ya papa narondogora, ni menshi kandi ni meza cyane. Ntabwo nshaka kubivuga byinshi kubera ko tuzagira umunsi wo kubivuga mu buryo burambuye, ariko ikindi navuga ni uko nk'uko apotre yabivuze, mu by'ukuri njyewe narinze no mu itorero nabivuze, kuva mvutse kugeza ngana gutya, nta munsi n'umwe papa yigeze ankubita urushi, byibuze ngo nkubite n'urushi gusa. Na rimwe na gato yigeze ankubita. Nari ntarabona, narinze nkura no kugeza uyu munsi, kugeza arangije nari ntarumva n'umunsi cyangwa se ngo dutunganye twebwe nk'abana, nabe n'umunsi n'umwe, habe n'isegonda imwe ngo mbone atongana, cyangwa se ngo numve batongana na mama, n'umunsi umwe sinigeze mbyumva. Urumva nubwo yari pasiteri, ariko Kameme nawe yari umubyeyi ufite abana, nabo bakubagana nk'abandi bose n'ibiki byose, ariko nta na munsi n'umwe nigeze mwumva cyangwa ngo mubone yarakaye, afite umujinya yarakaye pe. Nubwo tuvuga ngo tugomba kumwigiraho kandi n'ibyo, ariko hariho bimwe umuntu areba akavuga ati bize ntabishobora gute, ariko mu by'ukuri Imana yararamugiriye neza. Ndashima Imana rero ko Imana yabahaye papa ubuzima bwiza umuntu wese yakwifuza, kandi umuntu wese yakwifuriza umubyeyi wiwe. Nubwo yagiye aca mu bibazo by'umurimo, ni ibisanzwe, abantu bose bagenda baca mu bibazo by'imirimo yabo, kandi ariko yabyitwayemo neza. Ariko mu busanzwe, mu buzima busanzwe, Imana yari yaramuhaye umugisha wose atuze gare, mu buryo bwose bubaho. Papa yari yaragiriwe neza, Imana yamuhaye umugisha mu buryo bwose, kugeza no ku munota wiwe wa nyuma. Papa yarize ageza umunota wiwe wa nyuma agihaye avuga, agifite ubwenge bwose, ntiyigeze abura atakaza memoire habe na ntoya. Kugeza ku munota wa nyuma yari akivuga, ijwi riri kuza difficilement, ariko arihangana, agihaye atanga umugisha ku buzukuru, atanga umugisha ku bana, abwira abantu ibyo yagombaga kuvuga byose, nta na kimwe yasize. Nta deni n'imwe yasigaranye, nta muntu yagendeye mu ideni. Ibyo yagombaga gukora, hari umushiki wacu mutoya, niwe natekerezaga yuko wenda ariko ari buhungabane cyane, ariko ndashima Imana yuko yakomeye. Arambwira ngo kakangurika nkubwire papa, mu by'ukuri iyi myaka yari ariho yari imyaka ya bonus. Imana yari yaramuhaye, yaramwongereje imyaka y'inyongezo. Rero tugomba gushima Imana. Biramfasha cyane nanjye, cyane no kubona ukuntu nawe yakomeye. Rero papa yabayeho imyaka arenza ya yindi Bibiliya ivuga, arenza 70, arenza 80, arenza 90. Ubu ashaje yarabuze n'imyaka 3 gusa ngo ageze imyaka 5. Rero turashima Imana yamuhaye ubuzima bwiza, turashima Imana yamuduhaye nk'umubyeyi wacu,
imana ihabwa icyubahiro cyane. Sinarangiza ndashimiye, nakomeje gushimira abantu, ariko sinareka no gushimira abavandimwe banjye, abagore bacu, abuzukuru, abana bacu nako n'abuzukuru bose muzehe cyangwa se papa ashaje afite ubuvivi, ngira ngo niko babwita, n'abuzukuruza n'ubuvivi. Urumva kandi nabwo yagize umugisha wo kumubona, abona ubuvivi bwiwe. Urumva nta Imana itamuhaye. Asize abantu mu muryango w'abantu, abantu bose bamukomokaho 148. Murumva rero ntacyo Imana itamukoreye, kugeza imuhaye kurangiza neza, kugeza ku munota wa nyuma. Ubu ngubu tuvuga ari muri paradizo, aranezerewe, ntabwo yigeze anabaho ubuzima bubi wenda ngo arangize n'ababara umubiri ashunga. Imana arabimurinze. Rero ndabashimiye mwese, nshimiye abantu bose nabivuze, ariko kandi nimwe bisubiremo. Nshimiye itorero ryacu ryatubaye hafi, baratwegera, Imana baradufata mu mugongo mu buryo bwose. Imana ibaha umugisha mwinshi. Nshimiye kominote y'abanyamurenge yacu hano Ottawa, Imana ibaha umugisha mwinshi kuva kutwihanganisha no kudufata mu mugongo. Ibihe ntabwo byapermise yuko tubonana fizikema, ariko muri ubu buryo nabwo turashima Imana yuko yabugenye kugira ngo tubashe kubana muri ibi bihe. Rero nkaba mbashimiye mwese, kandi nkaba bamenyesheje yuko tubaye duhagaritse igihe tuzakora ikiriyo cyo kurangiza nyine cyo gusoza, tuzakibamenyesha. Nkabashimiye rero abantu bose, ntabwo navuze bamwe ngo nsiga abandi, ari abanyamurenge, ari abatari abanyamurenge, abo dusengana n'abo tudasengana, ari abatuye mu yandi maprovensi yose, bisetsa abadufashije gufasirita ibi bintu. bahereza umugisha mwese, turabashimiye rwose byimazeyo kubw'umwanya wanyu, kuba tuganira, kuba umurije umuryango. Rwose turavuze kandi ngo Imana ibahereze umugisha. Nanone kuba ngifite umwanya twakomeza tugatarama se cyangwa abantu bakaganira, ariko turabizi ko nanone ejo ari akazi rimwe, cyangwa se uyu munsi kuba aho bukeye ni akazi rimwe, abantu baraja mu tuzi. Ubwo rero ntimwumve kuko mufashwe mu by'ukuri mwarefinga, ariko kandi abakeneye kumva gutarama mwakomeza mukaganira rwose mu kirambi. No